Mu ijoro rya gatandatu rishira iya karindwi, ubwo indege ya Habyarimana yahanukaga yagwaga, mu gitondo ubuyobozi ba responsable ba conseiller hatanzwe itangazo rivuga ngo ntihagire umuntu n'umwe uva mu rugo, bose babe mu rugo. Tariki 7 niho batangiye kwicara n'iwacu haruguru Nyamirambo, haza igitero cy'interahamwe, noneho harimo n'iki n'amasasu na za grenade. Nibwo twavuze turavuga tushoboye guhunga, nahungi bahungire muri kariya shyamba rya Gishwati ryabaga ritari ryatemwa, ushoboye guhunga arahunga, uguye aho arahagwa, abandi bagiye bagwa mu nzira, bamwe bakagwa muri iriya shyamba rya Gishwati, abandi bakikorera ijoro bakajya bagwa hariya ku mupaka ku kibaya. Icya mbere gitatuma ishobora kuva mu ntekerezo, ntekereza bagenzi banjye twanganaga, twiganaga, bamwe bapfa mbarora, abandi aho bagwaga ntabwo nahamenya, cyane ko bitagomba kumvamo n'umuryango wanjye, bamwe baguye aho ngaho muri icyo gitero cya mbere cya karindwi. Mbona uburyo babica, nubwo nirukaga ariko twanagerageje kugaruka nijoro ngo turebe uburyo ko twababona tukabashingura. Icyo gihe bajugunyaga mu mafose yateganijwe, mu mawese ya ba nyir'ubwite, muri abo bicwaga. Murakoze. Kuva muri 1994 nyuma ya jenoside naje kugira ibibazo, nkajya numva merewe nabi cyane buri gihe, ntekereza abacu twabuze cyangwa umuryango wanjye ku giti cyanjye. Nkanjye nari mfite umuryango w'abantu bageze ku 8 tuvukana, nta n'umwe ashoboye kurokora cyangwa kurokoka uretse uyu nguyu twicaranye ni mushiki wanjye, niwe nkurikira. Abana bariga, nkoresha uko nshoboye nkabigisha, bari kurangiza, kandi bikomora burya nubwo umuryango washize, ariko ubutaka ntabwo bwagiye, ngenda mbyaza umusaruro ubutaka cyane. Murakoze. Njye ubwanjye hari umuntu nababariye wagize n'uruhare cyane cyane mu kumpiga, naramubabaye, turiyunga, ubu ni inshuti yaransura, ndetse no muri rusange ubumwe n'ubwiyunge hano muri Kanzenze burahari, nta n'imanza za gacaca zisigaye zitari zarangizwa. Ariko mu by'umwihariko ku giti cyanjye wagize uruhare mu kumara umuryango wanjye, twaje kwihuza, turabana, turasangira, turatumirana, no muri kano kazi ka VP ndanamukoresha.